Bro, kereka mbabwize ukuri, ibi bintu by'abakobwa n'iki n'iki, abasore tubyirinde. Iyo ubonye nk'umukobwa aje kugusura, amuhamagaye, araje, ni inyatsi yigendera, ati: "Reka mite ntera inda cyangwa se ndyamane nawe, ejo nakuzanira inda." Uwo mukobwa ntiyize, nta kazi afite. Ibyo si ibibazo wowe wishyizemo bisanga ibindi. Ariko hano ni i Kigali, ibyo ntabirenze. Kigali se niba Kigali ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukwiyandarika, bro. Tujye twihesha agaciro nk'abajama. Erega reka mubwire, sibyo? Nta tegeko rero rivuga ngo tugire inshuti z'abahungu gusa. Sibyo. Kandi nta nshuti itagusura. Ahubwo se iyo nda ayisama? Ahubwo se iyo nda nayo ayisamaga yaje? Reka. Reka, iyo nda ayisama yaje, muhungu wanjye. Reka nkubwiye sha, reka buriya ntawe Ntabwo birakubaho. Niko ntawe burishya ndashyuha shahu. Uretse ko kunariye umwana ntabwo ari kutera inda n'undi mukobwa. Maze ubundi I want problems always. Uba ufite abantu bangahe? Nawe urabyumva nyine, ariko niyo mpamvu nanjye mbabwira ati nk'iyo twicaye aha ngaha tubashe kwinegura nk'abajama, tukavuga ati ibyo bintu tugenze gake, dushake ibindi twakora byaduteza imbere. Aba batipe ubona gutya bavuga gutya nibo Reka babi. nkubwiye shahu, ikibazo ni kimwe: ibitekerezo uri kumva uri turi ko turi hano, aba ariko nibo babi. nyuma y'aha ngaha yabura. Yagiwe, reka nkubwire, uraza. Buriya nanjye nkubwiye, ntabwo, oya, nkubwije ukuri, nanjye naba nagiye gufata umwanzuro wo kuza kuganira gutya, tuganira ku icyo kintu. Ariko ubundi reka Hari aho nkubwire. nanjye Ubundi hari reka icyo nenda nkubwire. gufata umwanzuro. Niba ugiye mu nzira, urumva, ugasanga umuwana ugenda yinyegeza fresh fresh. Aho nyumvira umwe. Baburetse yinyegeza fresh fresh, kuba umukara agukaraza akanamba, hamagara icyumweru kimwe akabaje kugusura, wagera gutya wasoroma, urumva ngo ukoze amakosa. None se nitwe twabaremye? Ni inama nabahaga nyine. Umumaro wabyo ni Niyo uwuhe se? tubashije kwicara gutya tukinegura, ntacyo biba bitwaye. Reka turiya Ariko tuntu- ye niba wumva wowe n'umutimanama wari Reka nkubwire mwana, ari sibyo? Enjoy. Buriya reka nkubwire, kuba Imana yarabiremye ngo bibeho, reka Wowe tubikore. turahuza rata, ubundi buriya bintu. Kuko n'ubundi nubwo abantu basenga bajya batubwira Yesu, ubundi Yesu naza akakubaza ngo uko nabiguhaye warabikoresheje? Wabikoresheje biriya bintu rega. Uzasubiza iki? N'umubiri urabikenera rega. Mbese makuru? Ntabwo yareba se. Ese man, byagenze bite? He Ubwo si uri guseka? Nyine man, tubwire nyine byagenze bite, nagaruka kwishima aho dushaka kuvuga. Data, twibwiriye, ufite ikihe kibazo? Ese man, nyine kajama nyine man. Narabivuze Man, wowe wavanye urusoro, ubona bisekeje. Hoya man, narabivuze. Nyine man, kajama nyine kanende man, nagiye kubikabwira, urikumva? Ukuntu yambwiye se man, inda yarayihakanye. Yarayihakanye? Yarayihakanye, nanjye ubu ndimo ndarwana nabyo nyine. Okay, ninde se bundi? Ninde? Mutubwire twebwe ubundi tuguherekeze, tugende tubimwemeze man. Se nimbivuga none se ubundi ni man, none se mushaka bigende ute? Turashaka tujye kumureba uri sérieux, kandi nta bintu by'ubwana by'imiteto. Ase ubundi Tugende. kuki wabiduhishe kandi turi inshuti zawe? None se mwajya mu mpande mbigenze gute? Tugomba kugenda iwawe se, si uhazi? Ngenzi ahantu akorera ku kazi nyine, kuko niwe wankoreshaga akazi k'amasuku. None se man, Vincent, ko watubwiye ngo uzi ku kazi, basi nta nubwo uzi mu rugo ataha? Ubwo ataha ndahazi. Ngwino tujye kumureba Man, ngwino tujye kumureba, ibyo yivugishwa ngo ntabwo yaguteye None inda. turamureba tumubwira ngo iki? Ngwino tujye kumureba, uragenda umubwira nyine ko yaguteye inda. None se Ngende ntiyaguteye inda? kumubaza, Ubundi ko ndeba ubyanga. Man, nawe abimubwira Ngwino abihakana. tugende, aratubona ahubwo. A few moments later. Ko bidakingura? Murashaka icyano? Turashaka boss. Boss, ni njyewe. Ndabwira ko ari iki ngiki. Ntabwo ari iki, man. Mbega inyange, mbega inyange! Ariko wambaye imyenda bicikaguritse gutya, njyewe urabona njyewe. Mushaka boss? Utashaka boss, mwana. Boss nasohoka arahita abashishura kanze muze. Yanga dushishura. Ninde umuhungu waguteye inda? Muze boss, dore ngo ni aba ngaba bashaka, nibo bari guteza akavuyo hano. None nze reka mubaze, murashaka? Urashaka boss? Boss wa hano utari njye? Niyo nguyu yaguteye inda. Ikibazo ni iki? Iri funguro ra? Ndetse kugaba Habaye. igitero hano, kugaba igitero habaye iki? None se? Bisa ko bamwihakanye kugaba igitero ibi. Banza mubaze, bamutera indana wowe n'uyu mwari muhari muri babiri muri cyangwa Urabona ko wowe wari uhari, wowe wari uhari. Watuje ko ndetse ko bahuruje. Ahubwo tuza, wowe wari wamvugana n'uwanteye inda. Ni ukuvuga ngo wazanye koperative hano. Sibyo? Kugaba igitero Iyi koperative hano ni ukuvuga Si ubundi ko atari wanteye inda, ko bituma ufite amagambo menshi. Cyangwa inda yarayohereje mwese, iba igenda ijya hano. Ubundi mwese muratwite. Ese watuje tukavugana n'uyu nguyu ko mufite amagambo? Ntabwo wari we wateye inda, ariko wazamuye bayayomye. Reka nkwereke rero, ikibazo sibyo? cyanyu, ikibazo cyanyu. Niba atari we wateye inda, tuzi nyiri kuyitera arahari. Ikibazo ni iki? None se wowe wateye inda? Barabazi. Mbese boss Nese wanjye. ubundi uyu nguyu yacecetse tukavugana n'uyu nguyu. Ariko se Ikibazo ni iki? Nese wowe kuri kuvuga kandi Ikibazo udatwite. ni icyo ukuboneye. Ubwo ni cyo twite. Ngenda kubaza, gutera inda ni kimwe. Hano hari inshuti Wanasanga zanjye, munatwitera ngaho. Gutera inda ni kimwe, no gutera no kuza guhuruza ni ikindi. Ni uko twamuherekeje, yari afite intege nke kandi n'inshuti yawe. Yituribika akangaka. Mutaninjira sha. Gafite umunwa wagira ngo ungana gutya. Asubira kiriya gikozi cya mbere cyari Iwacu ntidutere, wumve neza, ndavuze ngo iwacu ntidutere, iwacu ntidutere. Ase ubundi waramusaba imbabazi z'iki? Mwihorere. Barabazi. Mwihorere. Fata Inzira yemera cyangwa kinga wangasha kinga. Ngo Fata inzira uca hano. yirirwa kaduhana ngo Haguruka umvira Mva hano. dutereye umukobwa inda, nawe wizana sababu. Gusura ngo ni Ubu nanjye ikibazo. nanjye gutaka. Ntimukishimire gutera amada ngo Iyi nda urayemera cyangwa nayo wemera? Ubuyobozi burahari, ntajye muri fata hano mugende. Ubuyobozi burahari. Uramujyana he? Nureba n'abariko turajya no kumva aho Mbaceke uba mubibone agasitatu se. hasi. Mbaceke Aho mubibone. uba agasitatu hasi, aho uba agasitatu hasi. Boss, njyewe umva boss, buretse maze nkubwire, njyewe mbwira mbagukubitira, njyewe mbwira nkubite Muvane ngegera. umwanda Reba iki noneho. Muvane umwanda hano, mujyane ingegera, fata hano. Urigerereza akubite bantu. Fata mugere. Ariko ubundi reka mbabaze. Ubundi wowe Reka mubwire, mukagira ngo intege ntabwo intege nizo zirwana we. We gisensi. Njyewe ingegera nayica. Intege ntabwo arizo zirwana, jya ugenda. Mu kanya baduhaga impanuro ngo gutera inda ngo abakobwa ngo si byiza. Boss, nawe rero usigaye utayibasha Ubwo se kuyizirika, wajya uyicunga guhuza boss. gutenda si byiza no Ibyo gutenda uyu nababwiraga, mukobwa dore nk'ibi biduhuriza. byose. Ubu Mva wowe. Itone manza mu kibazo mu magambo. Nk'ibi Uko byanze byose. bikunze ntabwo yapfuye kuza, ntabwo mbwira gutera inda no guhuza uyu mukobwa no kutayitera, ibyo bintu. Ayanga ariko kubera iki gasita iwabo, agasita aho yayigutereye. Ko se ubundi niwe wahaye wenyine? Aha siwe. Niwe wahaye wenyine. Ugomba Tuvuge ko kwanga amateka akurwa n'ubuyobozi. Ngere nkubwize ukuri, aho kugira ngo uze kunturaho igitero izi saha, fata inzira ushobore ugende, uzagaruka ikindi gihe uri wenyine basi tubashe Umbwiye kuganira. kugaruka kangahe? Mbese ubu kunteza abantu isi yose inyota. Tuganira igihe kingana gute? Nakubwiye Ariko ngo ubona ndirira mu maso yawe buri munsi ukagira fata ngo inzira uve hano, ujyane n'aba bantu bawe, Urashaka uzagaruka. azagaruka ari wenyine? Namwe mumeze nk'uruki. Mwarazanye. Ugomba reka kumuherekeza, umenye yuko umubyeyi atwite aba afite imbaraga nkeya. Mwambabariye kuko mukava hano. Umubyeyi atwite aba afite imbaraga nkeya, tugomba Umva kumuherekeza. boss, twebwe ntabwo twamenya iby'indaya zawe. Use ntabwo. Ntabwo wimenye. Reka namwe mumeze nk'uruki. Wamfashije basi ngiye ko Ubwo noneho babara. bagiye, tugiye ko kuyinigira turi batatu. Umwana wawe. Gereka mbabwize ukuri. Senzo, ntabwo ubyemera. Uzi uko mugiye kunyica, none umwana azarerwa nande koko? Aha bivuze ngo inda yayemeye. Mbega korali!